Ndabashuje cyane bene data bugira kandi ndanezerewe Imana iduhaye umwanya wo kongera kuganira amagambo yayo. Kuri uyu munsi rero turasoma amagambo y'Imana yanditse mu kubara ibice bitanu n'ibice bitandatu. Dusome n'amagambo yanditse mu byakozwe ntumwa ibice 26. Amagambo twasomye uyu munsi n'amagambo anejeje yose, yabaye mu isezerano rya kera, yabaye mu isezerano rishyashya. Uyu munsi ariko ndibanda cyane ku magambo twasomye mu isezerano rishya, by'umwihariko ndibanda ku magambo ari mu gatabo kacu twasomye uyu munsi yanditse mu byakozwe ntumwa ibice 26, umurongo wa 16, umurongo wa 17 ndetse n'uwa 18. Ni amagambo avuga ngo ariko haguruka uhagarare, kuko igitumye nkubonekera ari ukugira ngo ngutoranye nkugire umukozi wanjye n'umugabo wo guhamya ibyo ubonye n'ibyo nzakubonekerana, ngukize ab'ubwoko bwanyu n'abanyamahanga aribo ngutumyeho, kugira ngo ubahumure amaso nabo bahindukire bave mu mwijima bajye mu mucyo, bave mu butware bwa Satani bajye ku Mana, barebe bahere ko babarirwa ibyaha byabo, baraganywe n'abejejwe no kunyizera. Imana ishimwe cyane. Aya magambo mu by'ukuri ni amagambo ashimishije kandi ni amagambo afashije. Ngira ngo ni nko gatatu hari muri iki gitabo dusomye cy'ibyakozwe intumwa, Pawulo atanga ubuhamya aho ageze hose, avuga impamvu z'ibyiringiro bye n'ikimutera gukora ibi ngibi akora. Ubuhamya yabutanze ahantu henshi, yabutanze mu ntumwa, yabutanze mu bitorero, abutanga imbere y'Abayuda, abutanga imbere, none ari kubutanga n'imbere y'abacamanza, imbere y'uyu mwami Agripa. Nashatse kuvuga byinshi, ndashaka kugira ngo gusa nce akarongo kuri aya magambo mvuge ngo aya magambo reka ye kuba ya Pawulo ahubwo aba yawe. Nawe guhamagarwa kwawe gufite impamvu. Niba Imana araguhamagaye ikagutoranya, nuko hari icyo yagutoranirije. Ndagira nkwibutse ngo buriya kuva ukimara guhamagarwa n'Imana hari umuhamagaro udasanzwe wakujeho, umuhamagaro wo kuyikorera, umuhamagaro wo kuvuga ubutumwa bwiza. Hano rero Pawulo we yari afite umuhamagaro wo kubwira Abayuda bene wabo ndetse n'abanyamahanga ngo ari bamutumyeho. Dore impamvu yo gutoranywa, dore ngo ukimeze impamvu iri kome. Niba utari uzi icyo gukora mu murimo, dore ngo iki kigomba gukorwa kugira ngo ubahumure amaso nabo bahindukire bave mu mwijima. Nta kindi gituma tuvuga ubutumwa bwiza, nta kindi gituma dufata amajoro tugasenga, nta kindi gituma twegera abantu tukabereka imbuto z'urukundo, ni ukugira ngo turebe ko bahumuka amaso bagahindukira bakava mu mwijima, bakava mu mwijima bakajya mu mucyo, bave mu butware bwa Satani bajye ku Mana. Uko niko bigomba kugenda, habeho ko bahere ko babarirwa ibyaha byabo, baraganwe n'abejejwe no kunyizera, cyangwa se baganwe no n'abizera Imana. Umwami wacu atugire neza cyane. Uyu ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ibintu byo bigomba kubaho ku bantu bose bavuga ko bizera Imana. Nta kindi ni ukugira ngo abantu bave mu mwijima bajye mu mucyo, bave mu byo ubwiraga bitari byiza, hanyuma bakore ibyiza, babone baragwe ubugingo buhoraho. Umwami wacu atugirire neza cyane. Ntabwo nasoza aya magambo y'uyu munsi kandi ntabwiye bene data bakunda gusenga, basengera abantu batandukanye kugira ngo bajye basenga gutya. Iyo niyo sengesho Imana yabwiye Aroni ngo abe ariko azajya asabira abantu b'Imana. Ngo Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana bati, ukaba ariko muzajya muhesha umugisha Abisirayeli muti, Uwiteka aguha umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishije mu maso he akugirire neza, Uwiteka akurebe neza, Uwiteka aguha amahoro, uko ariko uzajya usabira Abisirayeli, nanjye nzabaha umugisha. Umwami atugire neza cyane. Ndashaka kukubwira ngo rero bano bantu dufite inshingano zo kubwiriza ubutumwa bwiza, bano bantu dufite inshingano zo kwegereza Imana, turagomba kubasengera. Kandi isengesho rikuru Imana ishaka ko dusengera abantu iravuga ngo Uwiteka guha umugisha akurinde, Uwiteka akumukishe mu maso he,
uwiteka kugirire neza, uwiteka akurebe neza, aguha amahoro. Umwami wacu atugire neza cyane. Numva ndekiye.